Na abaturage batuye ahazwe nka Mongolia ya kabiri mu mudugudu wa Munini akagari ka Kinzovu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza mu buhamya bw'abarimo ababyeyi bavuga ko bahangayikishijwe n'imyitwarire y'abana babo bakomeje gushukwa n'indaya ziri muri aka gace aho usanga umwana w'imyaka 18 atunze urugo rw'indaya yakabaye imubereye umubyeyi maze bamwe amafaranga bakoreye ugasanga ariyo bajyanayo ababyeyi ntibongere kubacirgera ubano hari umwana washatse umuntu byaye gatatu ubwo no gushaka zigiye cyageze n'ese umuntu ufite imyaka 40 arongwe no imyaka 18 ubundi ubwo ntaga bari nka aba ntibabirenze koko abana bari hano barangije kunywa ibyo byabwenge yakirikare kandi ibyo byabwenge banywa niyo yakinywera ka 200 karamurangiza uko abatanariye uraya na abantu b'abakobwa cyangwa abagore baba bibana bagatwara abana b'abantu b'abahungu barabashuka bakagenda bakabana nabo umwanya umwe kandi banabana byeruye ahubwo barabana uyu munsi ejo bakaba bashwanye gutyo ku buryo abana b'abahungu tutakibatunze ari ingero nkanye ndabafite babiri b'abahungu ako ntago baba mu rugo baba mu ndaya umwana akagenda agapagasa akagenda akamushyira nabina hase bana bina ubundi yubarebye ubona babayo bashaka kubaho nk'abazapfejo abagore nibo gusa ubwo nicyo kintu baba barashyize imbere ni nayo mpamvu usanga inaha ibintu by'ibirwara byandurira mu mibonano mpuzabitsina usanga ari byo gusa imitezi izo za sida ndababona cyane rwose inaha wagira ngo njyewe niba ari no mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo mbizi indaya hano zikifata zigasambana n'abana b'imyaka 16 18 basanga umwana w'imyaka 18 yagiye kwiba agiye kwibirizo ndaye bakajyayo nyine bakabayo bakararana akamutunga nk'umwana kandi ari ubusambanyi urugero nkanjye nk'uko ngana ugasanga nabana n'akana k'imyaka 16 ari ugusambana aba babyeyi bavuga ko batazazaza abana babo niba bakomeje kurarurwa n'izi ndaya kandi ubuyobozi bubireba bazaza aho urwo rubyiruko ntaterambere bafite nta n'icyo bamarira ababyeyi babo mbese barapfuye mu mutwe turahangayitse turagerageza turigisha agasantere ushobora gusaba agasentere kariho abana nka 20 ugasanga harimo 10 barangije kuba gutyo urumva ko byabaye ikibazo icyifuzo cy'aba baturage ni uko ubuyobozi bwafata ingamba ndetse izi ndaya zigafatwa zikigishwa kuko ababyeyi bo ngo batakivuga rero ukuntu mbibona mbona wenda nk'uyu mudugudu bawushyizemo ubuyobozi bufatika byibura barimo baciye akenge bakabafata bakabajyana nko mu bigo ngororamuco hakabyiruka abandi icyo gisubizo kuko nta muntu winahushobotse gisubizo rero mwadufashe izo ndaya mukashaka ukuntu mwabigenza nkamwe mukatuvugira muse twazikora iki mbona mwadukora nk'ubuvugizi mukabihagurukira izo ndaya wenda mukamwana zirukana zigasubira iwabo cyabaga kuko nabinaha bafite ababyeyi babo ubukangurambaga nibwo bukenewe kugira ngo abana babashe kujya ku murongo n'ababyeyi bakabigiramo uruhare iyi nkuru yamaze gutunganywa ubuyobozi butaraboneka ngo bugire icyo buvuga kuri iki kibazo gusa mu mpamvu abaturage b'aka gace batanga nka nyirabayazana ngo ni ibiyobyabwenge birimo kanyanga n'urumogi bigaragara muri aka gace bahaye izina rya Mongolia ya kabiri kubera ibikorwa biteye isoni bihabera bityo ngo aba bana barimo abanza ishuri iyo bamaze kubinywa ntacyo bitaho ari naho bafatiranwa bagashukwa ibi bikaba bisaba inzego bireba gukora ibishoboka byose bagatabara uru Rwanda rw'ejo mu maguru mashya amazi atararenga inkombe aka gace ubu tuvugana ibintu by'ibimogi ibintu bya kanyanga ibintu by'ibigimba ngenda mbibona bicicikana hirya no hino nyine ugasanga abantu bose bazoye amaso Jean Baptiste Nkurunziza TV1.